Amini, umeze neza? Ah, ameze neza cyane. Nk'umuyobozi wa KCC community yacu, nka chairman, ibi bintu kubona urubyiruko rungana uku nguku ruterana aha ngaha ruri gukina bivuze iki, bisobanuye iki? Ibi mbere na mbere nabanza nashimira abakuru b'urubyiruko babiteguye, kandi kubona umuryango tuyoboye dufite urubyiruko rungana gutya rushyira hamwe, by'umwihariko biri muri siporo, ni imbaraga nyinshi ikomeye cyane mu muryango wacu. Ibi bikorwa wenda nk'ibi bya siporo n'ibindi bitandukanye bihuriza urubyiruko hamwe, hari inyungu cyangwa se hari umusaruro ubona bitanga cyane cyane kuri community yacu? Inyungu ni nyinshi, hari n'umusaruro mwinshi. Icya mbere, hari indwara zifatira kudakora siporo, izo twara twumva ko kuri twe ntabwo zafata urubyiruko rwacu, kandi urubyiruko rwacu aya masaha turi gukina rwakagombye kuba ruri mu bindi, ariko ubu twese turi hano turi kumwe, turi guseka mu byishimo. Ni imbaraga zikomeye cyane no ku babyeyi, nabo bazi aho abana babo bari, kandi tuzagera kure, tuzagera kure. Tuzagera kure. Twizeye ko nkawe nk'umuyobozi, nk'umuntu uduhagarariye mu by'ukuri n'imbaraga ubishyiramo, ibi bintu nibaza ko bitazarangirira aha ngaha. Ukurikije game se, mu buryo bwa compétence, abajene ba Toowoomba, ubushize warebye match twakinnye nabo, uyu munsi warebye performance bagize, urabona hari hiyongeyeho iki, bimprovinze iki? Ku mpande zombi nazishimira, Toowoomba, Brisbane, bose turi umuryango umwe wa KCC, ni umuryango w'Abakongomani uvuga Ikinyarwanda, twese dushyira hamwe. Ariko icyo navuga, ubushize twakiniye Toowoomba tubasha kubatsinda ibitego bitari bike, 4-1 nyuma, ariko bagira ishyaka. Uyu munsi baje ku bw'umwihariko, ngewe nabashimira, mbashimira cyane kuko bakoze training nziza, bakinnye umukino mwiza cyane. Ndashimira mu mpande zombi, ariko by'umwihariko ndashimira abakinnyi ba Toowoomba, baritoje neza kandi no mu mutwe bari bazi ko batsinda. Ndababashimiye cyane. Ibyo uvuze ni ukuri. Mu by'ukuri, ukurikije uko bakinnye, imyitozo barakoze, bari organize bitandukanye n'ubushize, kandi ibi bintu bikomeje uko nguko biri kose, hari indi ntambwe iruta iyi ngiyi dushobora kugeraho, tukaba twashaka n'andi ma competition atandukanye ya community yacu. Icyo nabizeza nkanjye mfatanyije na bakuriye urubyiruko, tuzashyiramo imbaraga kandi tuzabigeza no ku bandi, tunashishikariza n'ababyeyi bacu kuzajya baza kureba aho abana babo baba bagiye, kuko bakuze bareba imipira, na hano rero barashobora kuzajya baza kureba imipira, nabyo bizaza kuko bamwe bari hano, nabyo bizaza kandi ntabwo bizashira hano Brisbane muri Queensland, tuzabigeza no mu yandi ma state, abacu bose baje bagera muri iki gihugu kugira nabo bave mu bwigunge bajye mu byishimo nk'ibyo twebwe duhoramo hano muri Brisbane na Toowoomba. Urakoze cyane, urakoze cyane Amini, umuyobozi wa KCC, turagushimiye ku mwanya wawe. Tukwifurije amahirwe n'umugisha mu migambi yawe yose. Wakoze kuri time, tuzasubira ubutaha. Asante sana. Murakoze cyane, kandi nawe umpaye iki kiganiro ndagushimiye. Mukomereze aho, ibyo muzakenera byose tuzabikorera hamwe. Thank you.